Okay, sawa ntacyo ufite umushyitsi turaza kuganira namara kugenda. Sawa. Hari aho bihuriye? No, ntaho bihuriye. Gusa Tiger, ni icyo nashaka ko mumenya cyangwa mumenye ko hari umugambano turimo. Nimba batangiye kumenyera bano bana bivuze ko mwe bo babageze kure. Njye mfite ukuntu ndaza kubikabaringa. Kavaringa gute? Wereka twumvikane ku kintu. Ikosa ugira buri gihe wihererana ibintu ngo uribuze ufite ukuntu uzaraza kubikavaringa. Wibuka ko bino bintu niwe wabituzanyemo, ni wowe ubizi neza. Nimba rero batuzanyemo maneko, reka nkureke ikintu tugiye gukora. Natwe reka tubashyiremo indi maneko. Kandi uwo muntu nta wundi, ni umuntu wacu wa ndani, mushiki wawe Tesha. Ushobora kuzatisha muri bino bintu? Yes. Kuzimu. Niyo mashereka wose. Ariko ndashaka niba ushaka tike ikujyana ikuzimu umbwire nyigo hakiri kare. Ndashaka ujye kumbera ihwa. Ndashaka kugukamira ku mata y'ineza akakuvanamo iyo mizi kurimo ya karande, ukamenya ko urukundo utareba ku isano n'inzika ziri mu miryango. James, humuka, humuka. Impumyi urabona mbi y'umutima. Mubwire se uri igikara, wambaye umupira w'umweru, urumva? Uzi icyo bisobanuye? Ibi bivuze ufite n'utwanwa turi aho ngaho tujagaraye. Urumva ko nari impumyi nkubona. Rero umva mubwize ukuri, Sauda ni mushiki wanjye, ni amaraso yanjye, nzamushyingira Gabi. Wowe ndakwanga, nzakwanga ibihe byose, nzakwanga n'umutima wanjye, nzakwanga n'ibitekerezo byanjye, nzakwanga mu buryo ubwo aribwo bwose, kuko wowe ntabwo waba umukwe, ntabwo waba bofure wanjye, wowe nta soni. Nakavuze ngo uriya muryango twawushingiye, uriya muryango ntabwo uriya muryango wajyamo mushiki wanjye James. Hanyuma mugende mu mukore icyo mushaka, mumugire igikoresho, mugire ute. No, umva ndi hano kubwe, ndi hano kubwe. Gusakuza twawukubise rimwe, uzakubitwa kabiri, uzakubitwa inshuro 100, uzakubitwa mpaka uretse kwiruka kuri mushiki wanjye. Ndakubwiza ukuri, mushiki wanjye umwitondere, ntukitonde urapfa. Akibaza ko umusore yapfuye yishwe no kutumva. Umunsi umwe uzapfukama imbere yanjye na mushiki wawe, ariwe sheri wanjye, ariwe mugore wanjye, njye mpfukama w'ejo hazaza kera uzambyarira kera. Njye nipfukama, nzaba ndi imbwa. Ntabwo napfukamira imbwa nkawe, ntabwo napfukamira ingegera umuryango hariya udafite wagumwe mu muryango. Mwese mwakava kuri iyi si, ntacyo mwaje gukora kuri iyi si. Toka kwangu, genda. Databukwe, ariko ndagira nkubwire nka databukwe, uretse ko ariko wowe umva nkubwira kandi kanyuma, ubishaka utabishaka, duturukanywa utabikora nzamujyana. Ewe tonde, burya si ubu ngubu. Kutambwiye ko wadusuye? Kutishimiye? Bayi. Oya ntacyo. Nsobanurira. Hagarara hano sheri. Mwari kwanza mukureba. Ukunde bayi. Ukunde bayi. Uburyo yifashwe ukazabura utambwiye. Ngabazahagarara basuguma. Mana we. Hagarara umwana nkubwire. Amahoro. Sikutishimiye. Ngiye kubwiza ukuri musaza wawe. Ahari ishobora kuba acanye umuriro. Sibyo? Ariko wihangane uko urabisanga ubyakira uko. Kuko nanjye ndarambiwe. Ko natinyuka kusanga iwanjye turi kumwe twishimye akankubita. Cyo byarambabaje. Rero mumaze kumwerurira ko njyewe nkukunda ntagendeye ku by'imiryango, mubwira neza ko abishaka atabishaka ari wowe mugore wanjye, mubwira ko ubu nanjye nkangutse kugira ndwanirire uwo nkunda, mwibutsa neza ko ari njye wagakwiye kuba ndi gukora ibyo ari gukora. Urakoze cyane Chérie, pe. Basi mwebwe ababyeyi banyu, ndavuga papa wawe muramubona, mama wawe nubwo adahari ariko yishwe n'uburwayi, iyo mushaka papa wanyu mwebwe muramubona. Chérie, nimbivugaho ntukumve ko mba mbivuzeho kugira ngo ubyibuke, ariko musaza wawe ndababazwa no kuba atarigeze atigera yiga kabone ko ibi ngewe ndimo, njye nawe tudashaka kugendera ku by'umuryango, twubake igisekuru gishyashya icy'abantu bangana kugira ubwo bicana, icyo ngicyo tugisimbuke. Chérie, ndagukunda kandi sinkubeshya, ntabwo ndi indyarya, ntabwo ngamije kwihorera. Urukundo ngukunda rurasobanutse. Cyo tuza nkubwire nanjye. Rero uretse gato, musaza wawe, ndakwinginze chérie, ndakwinginze, mujya muganira mubwira kure nanarakaye, njye nanarakaye mubwira ko ari impumyi. Ibyo wakoze wakoze cyane, njye nta kuntu ntabigira pe. Buri munsi turashwana, ndamubwira ntajya yumva, ariko igihe kizagera yumve. Gusa nicyo nakubwira, ndagukunda kandi ndagushyigikiye. Ibintu ukoze, uri umuntu w'intwari, rega niwe wanjye. Uzanasubire yongere umubwize ukuri, yongere yumve neza. Ndamugufasha, nawe ngiye kugenda mugufasha. Nzasubireyo. Maze ndagukunda kandi ndagushyigikiye. Ikirenze kuri ibyo rero, ufitiye inkuru nziza. Habaye iki? Mvuye kwa aunty, musobanurira ukuntu ibintu bimeze, mbwira bro wanjye ibintu nyine barimo ko byamugaye pe. Gusa yavuze ngo aradushyigikiye, njye nawe dukomeze urukundo turimo, ari hagati yacu. Sishimye, umva byandenze, mbura ukuntu mbivuga. Niyo mpamvu nje meze nk'umusazi, nababaye n'uwumvaga amara kuko nkubonye. Imana ishimwe. Nari mbabaye. Za bro wanjye tujye kumwicisha ubwenge, agumye avuge, twikundanire. Chérie, ntago nasubira inyuma ngo nuko uje. Kera. Ndagukunda maze. Nanjye ndagukunda. Cyane. Chérie, umva reka rero nkubwire. Umbwire bro wawe ko vuba aha yibaza ubwenge, afungura amarembo hinjire inka akira. Ntabwo warasaze? Oya, komeza mu rugo. Basi nkamugeza ku irembo. Oya, ndabyanze, taha kare. Sister, uriwe? Meze neza. Umeze neza? Yego. Ni kare, shaka nde? Niwe nashakaga. Hanze? Ndakuzi. We ntabwo nzi. Ntabwo nkuzi, ubwa mbere mubonye. Okay. Ushobora kuba ari ubwa mbere. Nitwa Sauda, wowe witwa nde? Nitwa Soso. Se ntabwo karibu cyane twaganira, nta kibazo. No, ntabwo ari ngombwa. Nari nje kukubwira. Waretse? Okay, reka nawe kubica ku ruhande. Amatsiko. Ruriya ni urukundo urimo rushobora gukubitisha undi mwana cyangwa rukamubambisha. Ni urukundo nyabaki urimo? Ni comedy, ni iki? Inde wakubiswe? Inde wakubiswe? Ariko ibyo mvuga urabyumva? Ntabyo numva. Icyo utumva ni iki? Ninde wakubiswe se? Nta mukunzi ugira? Ndamufite. Nicyo ntashaka kukubwira. None se wowe Ntushobora urinde kumureka wenyine ukamuha amahoro? Mupfandikize. Icyangombwa ni uko ugomba kunyumva, ntabwo ugomba kumenya icyo dupfana kandi ntabwo nakumva. One day uzakimenya, sibyo? Sirika zarusenyera. No. Nyuma yo gushira amakenga. Narinje kuguha last warning kuri uriya muhungu. Nkawe nde? Sibyo? Nkawe nde? Njyewe uzamenya, rindira gato uzamenya, sibyo? Gusa narinje kukubwira ngo hagarika, kuko urukundo ukunda umuntu rushobora gutuma umuntu ya urukundo umuntu yapfa cyangwa akabigwamo cyangwa akaba yabizira. No ntabwo numva urwo rukundo ari uruhe. Umva Soso, uri umumama, uri umukobwa. Si ngombwa kumenya, uzamenya. Ndagira amanze ariko ibyubahiro byawe. Okay, ndavanze. Ariko ndashaka kuguha agasopo nanjye. Kumva mukuru, gutura amatwi yumve neza. Njyewe na chéri wanjye twahuriye ntabwo hazi. Ikindi cya kabiri, sinanakuzi, nturi umufamiliye, nturi ikintu, nta nubwo uri n'inshuti. Mu bantu yanyeretse we nturimo. Ikintu gituma uza kwivanga mu bintu byacu, ugende ugisubize mu bwonko bwawe wagikuye, ongera ucyicaze. Turumvikana? Aisha. Kandi yewe umbabarire. Umbabarire. Wanyumvishe? Niba ushaka ko ngusuzugura hano mu rugo iwacu, umbwire mbikore nabyo. Nta muntu waguhaye karibu, wafata inzira ukigendera. Bitabaye ibyo, Ibyo nakubwiye ariko wabyumvise? Ntabyo numvishe, kuko chéri wanjye ndamukunda, sinteze no kumureka. Niyo yaba utari wowe wundi waza nawe namubwiza Ndashaka ukuri. kukubaza ngo- Sinkunda imyanda imbere yanjye. Ese witeguye kuba wamupfira? Namupfira cyane. Igihe icyo ari cyo cyose? Cyane rwose. Turaje tubireba. Nkande wowe? Sibyo? Nkande wowe? Rwose wowe kabyara we. Mwana we, mbega umukobwa uri guta igihe! Niba ari n'umukobwa, Wagarukiye aho. niba ari umumama. Ahubwo se ko mbona ari wowe uri guta igihe? Umva, baba baramfata umwanya mutoya. Yego, hari igihe rero umwanya uzawubona. Ukunda, ahubwo ufite impamvu, ufite n'uwagukunda. Umva, uwo mwanya uri kubura, hari igihe uzawubona uza uri kuntakambira umbwira ngo: "Soso, noneho Ibyo twanyuzemo ndashaka ni ko byinshi, wowe tuvugana." Oya, ntacyo muranyuramo. Wantera n'akantu kangana gutya. Sure, nta kintu muranyuramo. Nta n'ikintu nkozeho maze ubu. Muracyari abana. Ninde nande? Sibyo? Wabuze amateka yanjye nawe se ubundi? Umva rero nkubwire. Urukundo ni icyobo cy'umukara kitagira ibara. Igihe icyo ari cyo cyose kirasibangana kigahindura ibara. Ndakeka wanyumvishe. Ntabwo nakumvishe. Yewe, uzagaruke hano wereke niko bazaza kwita ziragenda mu nzu. Kanze noneho amaherezo tukubonye se. Kubita. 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 Muzagira utesha. Muzagira utesha. Muzagira. Rekera gato, rekera, rekera. Uzagira gute no musenzi sha? Uzagira ute wowe? Usa amagambo abwiye. Usa amagambo abwiye. Hajya wazagira ute sha? Tuzamupfukamira. Imbwa. Wowe tugupfukamira? Umva, ahubwo se uze ibi ntabwo bihagije. Wowe. Ntabwo bihagije. Ntabwo bihagije. Ngo tuzagira gute? Ngo tuzagira gute? Tuzamupfukamira wowe. Reka maze muhambane mugisha. Hakuno Sauda wamuretse. Sauda Ushobora wamuretse. kumureka. Wamuretse. Ushobora Wamuretse. kumureka Sauda. Wamuretse. Sauda ushobora kumureka. Ariko James. James. Sauda ushobora kumureka. Wamuretse. Uramureka. Wamuretse. Wamuretse. Inda inda. Sauda uramureka. Uramureka. Sauda uramureka cyangwa kumureka. Sauda uramureka gitobore. Sauda uramureka cyangwa kumureka. Uramureka. Uramureka. Okay, icara neza. Icara. Icara. Yavuga. Icara neza. Icara. Icara. Haguruka. Icazwa. Icazwa hasi. Icazwa ryo hasi. Icazwa ku kabuno hasi. Icazwa ku kabuno hasi vuba. Hasoni. Urebera kureka Sauda cyangwa kumureka. Urera kumureka. Ugiye kwisoma inshuro eshatu uti: "Sauda ndamuretse, Sauda ndamuretse, Sauda ndamuretse." Uramureka cyangwa kumureka. Urabisoma inshuro eshatu. Rimwe. Uramuretse. Uramureka? Uramureka? James, vuga uramureka. Nta rindi jambo nkeneye, uramureka. Bofe wanjye ni Gabi. Uramureka. Narabikubwiye Gabi azarongora Sauda. Wowe uramureka cyangwa ntabwo tuguhana. Uramureka. Ntabwo ari cyo mutagaza. Sauda uramureka cyangwa ntabwo. Urandeba iki? Gabi. Urandeba iki? Ufite amatiku, uracyafite amahane? Yego. Ufite amahane? Uretse. Shaka ko mureka. Uretse. Shaka ko mureka. Ugomba kumureka. Uretse mubwire nyine ngiye kumureka. Uretse genda mufite. Uretse mubwire. Uramureka ntumureka. Ntasoni. Uramureka ntumureka. Sauda ntabwo namureka. Ntabwo wamureka. Kuko urwo mukunda. Ntabwo wamureka. Urwo mukunda uretse. Sibyo? Ubundi uretse nkakica. Urwo mukunda. Waretse dekura. Urwo mukunda. Dekura. Dekura. Akusha kucyura igifunga mutwe wowe. James, ibyo mwakoze niyo maraso agutemba mu mutwe. Wumvise? Urabyibuka? Wumvise? Urakumva? Ugeza ngo iki? Waretse nakura amenyo nkatatu nk'amano. Na data yari umugabo. Iki kisenze. Oya buretse gato. Paka data bazimubashye byahise biri ibiki? We. Ndabona mpamagare polisi. We mushenzi. Amahera we. Bro, mva nkubwire. Urakwita. Uzagenda kubaha. Uramutara bofe. Uramutara bofe. Uramutara bofe. Kwihangana. Uzi ko muri abazimu mwebwe ahubwo. Ndekura inkoni. Ndekura inkoni. Ariko sawa, uri muzima. Bro, umbabarire naje tubisubiremo. Tubisubiremo. Okay, nanjye nkubita. Nkubita. Ndavuze ati nkubita. Bari gusaba ngo nkureke. Ariko njye ntabwo ushobora Rekura. Ntabwo nakureka. Mugire. Ntabwo nakureka shuri. Ndekura inkoni nkumwe n'umutwe. Narekure. Nahageze. We. Umusaza atinye nyina ashyira hasi. Nani kamanze nkubaze ikibazo kimwe. Akosese umutwe wuzuye. Ibeshye bikakubita ahubwo mwica ari wowe. Bro. Papa na mama hano urahazi. Urahazi neza. Si ukubera ubugome bwabo. Ushaka kubakurikira nawe? Bakurikira. Akoze ko umuryango neza wabaye umuvumwe neza. Mwe mwana na satani cyangwa mwari mwe n'Imana. Ababyeyi bari ko bafunzwe. Bafunzwe kubera ubugome bwabo. Ni umuryango w'ingegera. Ingegera mbi. Anisoni bro ndakubaha. Kuri incuro murarengereye. Ndaje mbiyere kubona. Urabona mu bwanwa bwawe. Narakongera nkakoramo. Ukozemo. Kubita none. Kuko Soni. Ega mwana yanjye ibi ni ibiki we? Igirayo se wimbirika nawe genda. Genda nawe. Nureba nawe wakurikira siko na nyoko. Ubu sinyikubaha musaza wanjye no kujya narabya nyine. Guma ngaho. Cyabajwe na kara gasore duhetse gukubita. Wakubita muri douche. Nibyo biri mu mutwe wawe. Niko. Kutavuga. Ubwo wibye ibije urarakara. Please. Kanguka. Wisinzire. Umutware wawe w'ejo hazaza ni Gabi kandi azagufata neza. Mbitayeho neza. Ngwino mbwire. Uracyandakariye cyane. Na n'ubu ntabwo urisubiraho ngo wemere ko uriya ari umugabo wawe. Kugeza buke? Umugabo wanjye. N'ubu uracyamwita kabwa. Uretse gato. Ufite umugabo. Nta soni. Ushaka kuzura kamere yanjye. Ushaka kwikangura. Uri muzima, urarwaye. What's wrong with you? Mujyane kwa muganga. Bapime mu mutwe byibuze ndebe ko uri muzima. Uriya ni umugabo wanjye. Urongeye? Ntabwo utwite ndetse ndebe. Yaguteye inda? Ntabwo utwite? Bro, ntabwo ntwite ibyo ukeka, ntabwo ari byo. Ntabwo twe turi indaya, twe iki? Ntabwo turi indaya. Ugize iki? Dushaka Nabizerane. Nabizerane. Ku murongo abantu bakabibona, abaturage bakabibona n'Imana ikabyishimira. Nta nubwo byanga byanga. Ashaka kumbabaza. Yagukora ibintu bitari byiza kugira ngo njye mbabare umutima wanjye ubabare. Uretse gato. Niba uvuze ngo ni umugabo wawe, uzi ko hari umwakoza gutera inda ubu ukaba ugiye gushimangira ko ari umugabo wawe, sibyo? Sibyo ushaka? Bro, ntabwo nwite nta nubwo yanabikora. Genda wambare tujye kwa muganga upime. Ndebe ntabwo yabikora. Sunyizera se? Nakwizera n'utanyubaha. Uzi unsuzuguza Mugisha. Ni unsuzuguza. Ndengera hehe? Niba udatwite rero. Ntabwo nwite. Niba udatwite kuri ibyo. Niba udatwite nyereka nkubwire. Sinkavuge numvugiremo. Niba udatwite ibyo kumwita umugabo wawe siba mu mutwe. Umugabo wawe. Ibyo kuvuga ngo gutwita nta nubwo yaturana bitekereza. Nta nubwo yanabitekereza. Ntabwo twe turi indaya, twe dushaka gukora ibintu biri mu mucyo. Urakera isugi? Cyane. Yani. Kuko nta bipimishije ijisho ryanjye. Ariko ukuntu abasa, ukuntu mbabona. Ntabwo mbiseye. Rero ndagira nkubwire. Nongeye mbisubiremo. Nta nubwo ushaka kubona mushiki wawe yishimye. Ubu kubona uhora none wowe mbese wowe kuki uhora wifuza kubona mbabaye nka musaza wawe ugutegura ahazaza heza? Ubona ubabaye cyangwa wishimye? Ntababara se, ntababara. Rongorwa na Gaburebe ko ntishimye. Utumye nkorora. Kumvugisha menshi. Ndajya mu rero bro. Amagende warugiye. Ndajya mubwira ikintu kimwe. Ibintu byo kumva bazaza ngo bafate irembo bagira ute ibyo ntabyo nkeneye. Nta muntu uzaza gufata irembo muri uru rugo, nta muntu nifuza kugira ute. Umva niyo byaza niyo baza kwifata nzabinyamo. Nzabinyamo. Wowe uri Imana, we ibintu byacu ni umugambi w'Imana. Itegura ahubwo reka ufite imenyetso se? Ufite imenyetso? Hari by'Imana. Cyane ko buri munsi nabafata muri kumurikira kandi bikarusa. Ahubwo reka nige kwitegura. Cyane gahunda mukora. Ashobora gusuzugura. Sauda mukuru. Shanshuje. Waraho. Swanshuje. Sohoza bisanzwe. Mr. Sebastian. Meze neza. Meze neza. Mukuru. Yes. Yasha wabaye mwiza cyane. Ukomeza kuba mwiza cyane. Meze bite? Ko nari ngiye se. Ugiye hehe? Ngiye kureba shere wanjye. Shana nanje. Amahoro. Asawa, nzakora iki kugira ngo ubone kumukunda? Ndagukunda cyane pe. Njye mfite umuntu nkunda rega. Sinzi impamvu mpora mbikubwira buri munsi bizahora biri indirimbo hagati yanjye nawe. Kutumva habaye iki? Si sawa. Ko mbona uri mwiza, uri umugabo mwiza. Kuki ufite ubwenge bwumva ngo wumve ukure mbere y'uko umuntu avuga? Basi ko nkunda ni ikosa. Ni ikosa rikomeye cyane wowe. Ntabwo ari ikosa. Kuba ubizi ko mfite uwo nkunda ukaba uri kunkunda wowe. Umutima wanjye warakwihebeye. Sauda ndagukunda cyane. Ni ukuri ndagukunda. Basi gerageza. Ibyo bintu kumbwira ndumva ari nk'ibintu uri kunkinira ntazi ibyo ari byo. Basi niki nakora kugira ngo ubone ko ngukunda se? Reka njyewe mfite umusheri nkunda. Umusheri wanjye ndamukunda, uramuzi, ampa ibintu by'agaciro birenze wowe ibyo uri kumbwira. Sawa. Ibyampa birenze ibyo uri kumpa wowe, wowe mpereza iby'ubutunzi ariko wowe mpereza iby'umutima. Kumva? Sauda, nanjye umutima ndawufite. Nta mutima ugira wowe. Kandi niteguye kugukunda. Niteguye kuguha byose ukeneye. Byose uzakenera nzabiguha. Ariko mbabarira please. Uguha gerageza umbwire. Shira wanjye arankunda, aranyumva. Ankunda uko ndi, nkamukunda uko ndi, turubahana. Wowe rero sinzi ukuri kuza, ntabwo byumvikana. Urukundo ntabwo rwinjirwa, ntabwo ruhendahenda. Niteguye gukora buri kimwe cyose. Reka wapi. Sawa, mbabarira basi. Iyo ndirimbo ndayihaze. Maze kubona ko wowe na musaza wanjye mukorana. Tukorana gute se? Ubyumve ubimenye ndabikubwiye. Sawa. Ikindi cya kabiri, ari wowe asopo tukunkoraho. Ari wowe ari musaza wanjye. Ni musaza wanjye n'umuvandimwe wanjye, wowe ntacyo mpfana nawe, sibyo? Wenda we namwihanganira ariko wowe kukwihanganira ntabwo byakunda. Mfite urukundo Sauda, kandi niteguye kugukunda. Urwo rukundo genda urushyire ihene mu muhanda cyangwa urushyire ingurube. Ntabwo byavamo. Nuko mubwiye kandi ndabikubwiye ndanakomeje. Sawa, mpora iki? Se kuki winginga mwana? Erega jye niteguye gukora buri kimwe cyose ukora. Nzaguha buri kimwe cyose. Icyo uzakenera cyose. Ari umutima urashoboye kandi n'amafaranga. Sinakubwiye ngo ugire ushake ihene mu muhanda wihereze urwo rukundo rwawe. Urukundo rufite si urw'ihene, ni urwa Sauda. Kandi nawe narubikiye. Nta n'undi muntu n'umwe. Ntabwo nkenera urwo rukundo rwawe. Ntegereje kuzijya mu rukundo rwawe. Narafashwe ahubwo mba nkubwire nguhe ubutumire noneho kano kanya. Tugiye gukora ubukwe. Ari wowe waba unshyigikiye waba utanshyigikiye waba utabutaha nzagutumira, nzaguha invitation kandi uzaruze wishimye unezerewe. Sawa. Ntabwo byishimiye. Nta kintu na kimwe kizahagarika urukundo ngukunda. Ntabwo byakunda. Ibyo uzakora byose. Ngiye gukora ubukwe na sheri wanjye. Wabukora utabukora umutima wanjye uzahora ugukunda iteka ryose. Kandi niteguye kugukunda iteka ryose. Gasopo ahubwo. Ibihe byanjye. Gasopo we na bro. Sauda. Kandi ni ubwa nyuma n'ubwa nyuma. Gasopo, gasopo. Wampa gasopo utayimpa. Umutima wanjye ntabwo uzigera urekera kugukunda. Nzarinda njya mu nda y'isi ngukunda. Umva. Sauda. Menya uri gatumwa, ni wowe gatumwa bavuze nabonye. Uwo mwanya sinawe kubonera rwose. Gusa uhanagura ikoti. Uragiye. Nakubwira ujye gushaka ihene mu muhanda. Wihereze urwo rukundo rwawe, njye narafashwe. Uzi umeze bite mwana? Oh, karibu se. Bawe unjyana mu nzu, uranjyana mu isoko rye. Kuki? Kurakaye se mwana? Ase mwana, ubundi ugira gahunda mu by'ukuri ujye tuvugisha ukuri. Mwana, twasezeranye ngo iki? Njye nakoze buri kimwe cyose, naguhaye ibyanjye byose. Kugira ngo ukinye mushiki wawe. Waciye inyuma mushiki wawe ugiye kumushyingira abandi. Bimeze bite mwana? Abahese. Kandi mwana, reka nkubwize ukuri. Jye musi jya ugira gahunda mwana, jya umuntu w'umugabo urumva uhagarare ku ijambo wavuze. None ni gute mushiki wawe ugiye kumushyingira abandi? Naryo mpagazeho. Umaze uhagazeho gute kandi bagiye kumujyana? Naresutamyeho. Gute uhagazeho gute kandi bagiye kumujyana? Naryicariye. Ijambo ryanjye ndihagazeho. Sinzigera ndivaho. Ngende kubwiza ukuri. Ahubwo se injira tubivugeho. James, winyinjiza ma. Winyinjiza mbabarira. None se njye mbwira. Urakajwe n'iki? Mushiki wawe jya ubwanjye yambwiye yuko yakubwiye afite ubukwe. Afite ubukwe se ryawe ngo vuba ngandetse. Usazwa n'ubusa kweli. Oya ma, wivuga ngo usazwa n'ubusa kuko urumva naravunitse cyane. Nande se? Nande? Ntabwo umuzi se. Irangi rya se? Irangi rya yarongora mushiki wanjye. Jewe ambwiye ko afite ubukwe ndetse vuba ashatse no kumpa invitation ahubwo. Ahubwo ibyo bintu urabizi ntabyo uzi. Aho ngaho uraho ngaho yasamye ibiturira. Uzi impamvu se? Uwo muratuza. Cya bugufi. Cya bugufi. Mushiki wanjye ari kukubeshya. Arashaka kugusaza. Nta bukwe buhari. Nta bukwe buhari. Mugisha w'ingegera yarongora mushiki wanjye. Bahuriye he? Bogare ni wowe. Niwe bofe wanjye. Ko byazakubera bibi cyane bino bibazo bitagenze uko twasezeranye. Ibintu bizagenda neza. Umva umunsi natuje. Reka tuvuge neza. Duce bugufi tuganire ku ngingo fresh. James, sibyo? Ariko uri inshuti yanjye. Oya, ndetse na bofe wanjye niko nkwita. None se nyine hari bofe nshaka se y'ubu ngubu ibyo twasezeranye bitagenze nkuko twabisezeranye. Sawa tuzamurongora. Sawa tuzamurongora azaba umugore wawe. James, yes. Bitagenze uko twasezeranye. Gabi yazakwiyereka, Gabi wa nyawe.